Murakoze Bwana Faustin. Uyu munsi rero twagira ngo dusubize abatwandikiye. Bwana Faustin, dufite abantu benshi batwigejejeho ibitekerezo ndetse n'ibibazo, tugira ngo tube twabasaba kugira ngo muze kuza gutanga ibisobanuro uko barabyifuza. Nkaba ngira ngo ariko tubanze nyine tubasuhuza abo bose badukurikira, mwese abadukurikira aho muri hose, mudahema kutumenyesha ko mukurikira Ikondera Libre, ikondera ryigenga, ikondera rirwanya ubucakara ubwo ari bwo bwose, cyane cyane ubwoba n'ikinyoma. Tubashimiye ubutumwa n'ibitekerezo mutwoherereza byo kudukomeza muri urugamba twiyemeje rwo kurwanya ubucakara bw'ikinyoma n'ubwoba. Ariko nanone hari abatwandikira mu magambo twavuga ko atahoze mu muco nyarwanda, amagambo atukana. Tukaba twifuza ko Ikondera Libre itaba urubuga rw'abatagira uburere n'umuco wo kuganira n'abandi. Namwe mwese abatwumva mubidufashemo. Reka dushimire wowe watwandikiye utubwira uti ntuze gusoma commentaire ziba zanditswe nyuma y'ibiganiro bitandukanye, nareba ukuntu bamwe mu bazandika bikoma abantu cyangwa bagatukana ibitutsi ntigeze numva kuva nabaho, kandi ugasanga abatukana kubera gushyigikira ibigaragara ko biba ari amahano, nkumva ncitse intege. Nagira ngo dusaba twumva nyine yuko batatukana ku buryo bareka guca intege abandi. Turabiseguraho kandi nanone kuko hari bimwe mu bibazo cyangwa impungenge mwagiye mutugezaho tutashoboye kugira icyo tubibabwiraho. Twabisuzumye dusanga byinshi birebana n'ibiganiro twagiye tugirana na Bwana Twagiramungu Faustin, ndetse bamwe mutubaza impamvu dukunze kumuha urubuga. Ikondera Libre, ikondera ryigenga n'urubuga rwa bose. Uwifuza kugira icyo ageza ku bandi cyangwa igitekerezo cye bwite cyangwa se ubunararibonye cyangwa se ibyo yahawe n'abandi, arisanga ku Ikondera Libre, ikondera ryigenga. Uyu Bwana Twagiramungu Faustin kandi dusanga afite umwihariko mu bashesha kanguhe dusigaranye wo kuba yarabaye mu mpande nyinshi z'ubuyobozi bw'igihugu, na cyane cyane mu bihe by'impinduka zitagenze neza zaviriyemo benshi guturwa babyaye, bakaba basaziye abandi baraguye imahanga. Mwibuke ko uyu Bwana Twagiramungu Faustin yari muri MDR, rimwe mu mashyaka yarakomeye yajegeje ubutegetsi bwariho bwa Habyarimana, ndetse ayibereye umwe mu bayobozi. Mwibuke ka karirimbo ngo Habyarimana navaho impundu zizavuga. Uyu Bwana Twagiramungu Faustin ari mu batangaga ibitekerezo by'uko ubutegetsi bwasaranganwa binyuze mu biganiro, ndetse byamuviriyemo kwitwa rukokoma. Uyu Twagiramungu Faustin ari mu bantu bagiye bagirana imishyikirano na FPR Inkotanyi, bityo akaba yagombye kuba yaramenye hakiri kare icyo FPR yari ipfumbatiye. Uyu Bwana Twagiramungu Faustin niwe wari watoranijwe mu masezerano ya Arusha ngo abe minisitiri w'intebe wa guverinoma yaguye irimo na FPR Inkotanyi. Ibyazi rero dusanga ari byinshi, tukumva yabisangiza benshi. Uyu Bwana Twagiramungu Faustin yabaye minisitiri w'intebe wa mbere wa leta ya FPR Inkotanyi, nubwo uwo mwanya atawutinzeho. Ku Ikondera tukumva ko afite byinshi yadusangiza bijyanye n'ibihe benshi batabayemo, ndavuga impunzi aho zari hose, haba mu gihugu haba no hanze y'u Rwanda. Ikindi kandi nacyo nyamukuru gituma dukomeza kumuha ijambo, dukomeza kubaha ijambo Bwana Nyakubahwa Faustin, nubwo nta numwe uhejwe, nuko namwe kubwira abatwumva, namwe mutwumva ibitekerezo cyangwa ibibazo mutugezaho, muba mudusaba ngo tubabarize Twagiramungu. Nk'uyu wanditse ati ibiganiro byanyu bifite akamaro cyane kubera ko biradufungura tukamenya impamvu z'ibyagwiriye abanyarwanda. Ati cyane ko mukora ibishoboka mukatuzanira abanyepolitiki bo hambere nka rukokoma bazi uko byatangiye, kuko twe imyaka twari dufite ntiyatumaga abenshi dukurikirana ibirimo kuba. Twabonaga bitwitura hejuru tutazi iyo biva niyo bijya. Ariko kandi ntimugire ngo twirengagije n'ibindi mutugezaho bibangamiye abanyarwanda benshi bijyanye n'imibereho y'impunzi muri iki gihe, ubukene mu Rwanda, amaherezo yo kwa Rwigara wicaje FPR ku butegetsi nk'uko ano mukobwa abyivugira. Abaturage bageramuye kuko ubukene butuma bakirarana n'amatungo cyangwa se bakarwara amavunja, ibibazo bya mituweli, cyunamo n'urusyo rwa jenoside, ibibazo by'amasambu n'ubuhamya bw'abashoboye kwivana muri ako kangaratete. Ibiganiro nk'ibi tugirana na Bwana Twagiramungu Faustin bigana amateka, dutekereza ko bifitiye akamaro buri wese wumva yagira uruhare mu mibereho myiza y'abanyarwanda, ari none ari n'ejo hazaza. Kumenya amakosa yagiye akorwa n'abanyapolitiki, abagiye bemera uruhenda abana ngo bazagororerwa n'ibindi, tukumva Bwana Faustin yarabinyuzemo akaba yagira byinshi atwungura, ari impamvu tumuha buri gihe
urubuga kwikondera ryigenga, ikondera rwanya ikinyoma n'ubwoba. Mu gusubiza bimwe mu bibazo mwatugejejeho, dore ko byose tutari bisubize muri ikiganiro, twahamagaye nyine bwana Twagiramungu Faustin ngo abahe ibisobanuro bihagije kandi anumve namwe bimwe mu byo munenga ku biganiro tugezaho. Iyo niyo demokarasi rero, nibwo bwigenge nyakuri umuntu yavuga. Tukaba nyine twifurije ikaze bwana Faustin Twagiramungu, tubashimira kuba mwemeye kuza kumva no gutanga ibisobanuro bisabwa n'abakurikiye ibiganiro byatambutse ku Ikondera Libre. Duhere ku kibazo cya mbere. Hari uvuga ati nkunda uno musaza rwose uko asesengura ibintu. Ubu twinjiye mu gihe cyitwa iki cyunamo, nubwo kuri benshi nkatwe twateweho amabombe y'inkotanyi kuva ku itariki ya mbere y'ukwa 10 mwaka w'1990, icyunamo cyacu tukaba tukikirimo, tutashoboye no guhamba bacu. Icyo cyunamo kikaba kimaze kuba kirekire cyane. Ati bwana Rukokoma, buriya turamusaba ko ubutaha yazandika bwana Twagiramungu. Ati bwana Rukokoma, ko wabaye muri leta ya mbere ya FPR, nawe uri mubemeje ko bamwe bava mu cyunamo abandi bukagiheramo, dore imyaka 28 irihiritse. Ati ndavuga nk'aba bapfushije abantu intambara igitera. Nagira ngo rero muri mwagira icyo musubiza ubu watwandikiye. Birumvikana ko ikibazo nk'icyo kugisubiza ntabwo wagisubiza mu magambo abiri, nuko waza ukagituruka ku mizi. Muri 90 kutariki ya mbere z'ukwezi kw'icumi, inkotanyi zateye igihugu, ariko kubera disikuru Habyarimana yasomye ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 7 muri uwo mwaka, yavuze ko ashaka ko igihugu cye kigendera kuri demokarasi, yemeza ko itegeko nshinga rizahinduka kugira ngo iyo demokarasi igire ireme. Twebwe ku itariki ya 30 z'ukwezi kw'Icyenda k'uwo mwaka twamwandikiye ibaruwa dusa n'abamubaza niba kuko ibyo yadusezeranije kuri iyo tariki ya 5 azabikurikiza. Ibaruwa ntabwo yishubije. Mwebwe bande? No kuvuga abandi twari kumwe. Mu by'ukuri reka mbivuge nuko abantu baravuga ngo zandika igitabo kucyandika nanjye naracyanditse rega nubwo kitajya hagaragara. Hari abantu bane ndashobora kwibagirwa muri ibi ngibi bya politiki. Hari umugabo witwa Seti Sendashonga, hakaba umugabo witwa Emmanuel Gapyisi, hakaba n'umugabo witwa Gaspard yahoze akora mu kinyamateka cyitwa Imbaga. Aba bantu baje mu biro byanjye kundeba barambaza bati ese ubu ibintu bitekereza iki? Ibyavuzwe na president naravuze ko abanyarwanda niba bajijutse bagomba kureba uburyo bakwinjira muri icyo kibuga cya demokarasi. Ubwo icyo gihe mwe mwari ikibazo mu biro byanyu? Ngewe nari nsigaye nikora ku giti cyanjye, mfite societe yitwa Transcontinental, ngaba nari mfite ibiro mu nzu ya Banque de Kigali, niyo yari incumbikiye nkishyura. Twemeza rero noneho ko twandika tutangiye ibitekerezo tugasinyisha abantu bumva ko kubahagurishijwe na demokarasi. Twari dufite ambisiyo yo gusinyisha nibura nk'abantu 10,000, nabo twabonye abantu 33. Bamwe nsigaye mbabona i Kigali barabaye ba extremiste. No kuvuga iki? No kuvuga ko mu by'ukuri ibya demokarasi byo ntibakibirimo, bari mu bindi by'amoko yabo. Nabo tutari tuzi ko ngo twumvaga ari nk'abanyarwanda gusa babaye abatutsi b'icyatwa. Ibyo ari byo byose twasinye turi 33. Wumve ko icyo gitekerezo twakigize mbere yuko inkotanyi zitera. Inkotanyi rero zarateye ibyo Habyarimana yavuze, urabizi, yavuze ko dutewe dutunguwe. Ariko cyo kugeraho niki? Inkotanyi ntabwo zaje zihamiriza cyangwa zize zivuza impanda n'ingoma zishimiye kuza mu Rwanda kandi zitwaje imbunda n'amacumu n'imihoro nyango. Cyane cyane n'udufuni n'udusuka dushaje kukwica abantu. Abantu barapfuye muri byumba, abagore babasatuye inda, abagabo bamena imitwe, abantu barapfuye muri Ruhengeri.
biza kugira akarusho mu kwezi kwa kabiri nyirango muri 1992 igihe abantu baza bavuye muri zo za Byumba bakagira muri Nyacyonga baje n'amaguru. Abo bantu ntabwo bahungaga imigisha ya FPR, bahungaga urupfu. Ibona rero bikaraga ngo abahutu bavuga ibyo bishe bo batavuga ibyabo bishe, umva biteye agahinda. Abantu barapfuye muri izo prefecture zombi, ibimenyetso birahari. Ibyo ntabwo byahagaze aho ngaho, ikaba ari nayo mpamvu twasanze ari byiza ko habaho ibintu byo kumvikana. Wenda babicira kugira ngo bakore pression. Urumva? Ibyo bintu rero by'ubwicanyi muri ibi ngibi turimo ntibigomba guharirwa abahutu gusa, ahubwo byagombye guharirwa babitangiye. Habyarimana ntabwo rero wagiye guteza intambara ngo avuye ngo agiye gutera abatutsi iyo bagiye Bugande. Ntabwo rero babikoze. Bari abantu baje barwana intambara yo guhora. Guhorera base bagiye bakabavana ku butegetsi, igihe cyari kigize ko ubwo babonye intwaro barabaye Bugande bakabana abasirikare mu ngabo za Uganda bashobora gutera abahutu bakavana ku butegetsi, kandi kuko babigezeho se ku buhe buryo batica ngo niko bavuga, badakubita udufuni. Nyifite ibimenyetso byinshi, imisumari gutera mu mutwe, abantu babishwe urw'agashinyaguro, barahambirwa amaboko inyuma, bajugunywa mu mazi, bajugunywa mu migezi nako, abandi bajugunywa mu byobo. Kugeza no kuri ya bya genocide abantu bagiye batakaye muri Lac Victoria, bari imirambo yabo ubu ngo yahambwe nk'imyigambo ngo y'abatutsi. Koko nta soni, nta n'isoni bagira. Urumva? None rero ikibazo cyawe aravuga ati twebwe tuzagira aho tuve mu cyunamo, ngo tukivemo cyangwa tukijyemo, bajye mu cyunamo banakivemo. Ngira ngo Kagame afite ibibazo bikomeye cyane. Niba yibwira ko gutegeka igihugu ari ugukangata, ntabwo ari byo. Abantu barashaka ko imitima ija mu gitereko, ahubwo ngira ngo ibizashoboka nibyo bamwe banzi na FPR yarabyanze. Tugomba gushaka ikintu cyose gishoboka cyatuma Abanyarwanda bajya hamwe, bakinegura, abandi bacicuza, abahanwa tukabahana, abo duteye icyuhagiro tukakibatera, ariko abana bacu bakazabaho neza. Kagame rero ibyo akora byo gukangata tukabantu, yica abantu ku manywa yangu mugana, ntabwo biriya ari byo. Reka no tugire kuri iki cyunamo. Icyunamo gihamagarirwa abatutsi biciwe. Urabyumva neza? Niko bimeze cyangwa ntabwo ariko bimeze? Ntabwo gihamagarirwa Abanyarwanda twebwe twese twiciwe. Sinzi niba agahinda kagira ibara, cyangwa se nako kakaba kari mu igitutsi, ako gahinda k'agatutsi katagira agahinda k'agahutu, sinzi ari gahinda ki. Urumva? Jewe nk'ubu iyo mbaza ibyo bibazo si amabanga mena abantu bigize ko mbaza ibyo bibazo sinashoboye kubisubiza kubera kurira. Nari muri Sweden, napfushije abantu. Kubona rero abantu birirwa bikaraga ko bapfushije abantu babo, je sinshobore kuvuga ko napfushije, biteye agahinda. Abanyi bapfuye kubera ikizihe mpamvu se? Ko batazize ko abahutu no gukora abatutsi, ko hari abavuga ngo bazize uko basaga. Abana babakuru bagise bo basaga bate? Ngo abatutsi, ikibazo cy'abatutsi ni ikibazo giteye inkeke mu kiriya gihugu. Sinigeze iyo abatutsi ndabazi, nabanye nabo, twashingiranye nabo, n'ubu turacyashingirana nabo, yewe no mu muryango nkomokamo umenye twarashingiye abibwami, bari baje mu Kinyaga baje kubategeka. Nta muntu ushobora kunyigisha iby'abatutsi, abatutsi ndabazi. Mututsi utarategetse, mututsi utarahatswe n'umwami, mututsi utaragize ubutaka, ntabwo ari umututsi. Abo batutsi b'abahinzi ni ibyago kubera ko bishwe mu mwaka w'1994 ejo bundi. Ariko rero kamubwire kugira ngo nangize iki kibazo cyawe, niba regime iriho, ni ukuvuga ubutegetsi buriho, butemeyeje ibyo navuye mu nama ya guverinoma twiga kuri ibya genocide, jewe Twagiramungu Faustin,
nafashe ijambo mvuga ko twemeza ko habayeho itsembatsemba n'itsembabwoko. Ibyo bintu byaranditswe bizajya mu mateka y'u Rwanda ko byanditswe gutyo. Abantu bagenda hari ku itariki icyo gihe ni mu nama za mbere twakoze mu kwezi kwa 8 kwa 9 guverinoma y'ikijyaho. Icyo gihe mwari minisitiri w'intebe. Nari minisitiri w'intebe. Urumva ibintu byandikwa bityo. Ariko ukajya wumva iteka bagenda bigizayo gutyo itsembatsembango n'itsembabwoko ntibyemewe. Ntabwo harimo abatutsi ndetse n'itsembatsemba gusa bwacamo n'itsembatsemba ry'abatutsi none ejo bundi bajya muri Loni mwene Duhungirehe ari uririmba ari intore nkuru avuna sambwe avuga ko bagomba kwemera jenoside y'abatutsi. Kabone niyo abo batutsi avuga baje bica barishe na mwene wabo. Ubu rero noneho ngo ni jenoside tutsi, sibyo? Ibyo byitsembatsemba n'itsembabwoko byavuyeho. Kunama ni ukujya kunamira abatutsi. Rero nk'urundi rugero rutuma ibintu byo mu Rwanda bitazumvikana, umbabarire gusubasubira inyuma. Mu mwaka wa 2003 niyemeje kujya mu Rwanda ndiyamamaza. Bo bavuga ko natsinzwe, niko babivuga. Abaturage siko bavuga. Ibyo ari byo byose. Ndibuka ko ku maradiyo hari umugabo n'umututsi. Ngo twagira mu ngo yego ntakaje ku Gisozi ngo agiye gushinyagura. Sinkaje ku Gisozi ngiye gushinyagura baracukuye imva ya mukuru wanjye bakavana mu gufa akajya kuyajyana aho ku Gisozi. Hari abana nzi bashize amafoto y'abahungu aho nabye muri batisimo. Ibintu ariko nta mahano turimo. None rero ubwo jenoside yabaye y'abatutsi bajye mu cyunamo bonyine. Tout simplement. Je nuko mbyumva. Kuvuga ko twajya tujya kurira tudashoboye kuririra bacu tukarira ngo batutsi bapfuye bonyine ibyo nishoboka. Jewe mu bizukuri ntabwo nzabishobora. Ntabwo nshobora kujya mu cyunamo cy'itegeko. Nzajya mu cyunamo kubera ko numva afite agahinda kandi ko icyo cyunamo ari cyo. Ariko mu Rwanda bo bagomba kujyayo. Wowe n'ukuri hanze. Abo ngabo bazajeyo niba bumva ko ababo bapfuye nta gaciro bafite bajye bajyayo. Rwose niba umunyarwanda ahari hose haba muri Australia, Nouvelle-Zélande, Canada, États-Unis, Uburaya no mu bindi bihugu bya Afrika akumva ko we atapfushije ibyo ni shahuri yake azabikora. Cyangwa se akavuga ati jewe nisha abatutsi ndumva kameme ngomba kubijyamo mbese nka nicuza azabikora. Jewe abanye ntabwo bishwe kuri izo mpamvu bose bavuga ko bishwe kubera ko basagana kandi nabyo ni ikinyoma. Abantu benshi barishwe n'intera hamwe bishwe nuko abo bantu batari muri MRND cyangwa se ko batemera iby'intera. Uretse ko nizo ntera hamwe harimo inkotanyi n'umukuru wazo ngira ngo yari inkotanyi. Urumva ntabwo rero dushobora kugira tuvanga amagambo ngo kugira ngo abazungu bemere ko abantu bashize kuva kera kuva 5 9 6 kugeza amaginga y'abahutu bica abatutsi. Abahutu rero kubera kugwa neza kwabo iyo badafashe imipanga bagwa neza nyine bakemera twapfushije abantu. Abo bahutu barapfuye kubera ko barwanije umuhutu mwene wabo ukagira mu nicyaha aribo baduhamagaye ngo tujye muri demokarasi. Ariko byaje kuba icyaha ngo bararirimbye ngo Habyarimana navaho ngo impundu zizavuga. Bari gushyiraho undi muntu se bakanirwa gukoma mu mashyi. Ntabwo twigeze tuvuga cyangwa turirimba ko Habyarimana niyicwa na Kagame impundu zizavuga. Byo ntababivuze. Ariko abantu baribeshye bibwira ko hari ari byo twe twavuze batwahukamo turapfa. Abantu bamwe bibereye ngiyo ngo bararwana turapfa. Abantu bari mu mashaka yacu barapfuye. Abantu bari mu mashaka ya PR, abantu bari mu mashaka ya PSD, MDR barapfuye. Ngo ariko ngo harimo n'abapawa, abo bapawa bazababaza ibyabo ngenda avuga ibyangiye. N'abantu bari badukurikiye ko dufite imvugo nziza yo kubaka u Rwanda rushya. Urumva? None rero ngo abatutsi no bapfuye bonyine. Jewe byo simbyemera. Ntabwo mbyemera. Simbyemera
iyo jenoside y'abatutsi gusa sinyemera rwose ntimuyemera ariko babyumve niba hari itegeko ririho byaba byiza ko batelefone babiri bakamfata uyu munsi cyangwa se bo bakampamagaza niba bampamagaza kugira ngo njye gufungirwa mu Rwanda ko nabyanze nzagenda ariko ntabwo ushobora kujya gukora politiki ibintu by'agasuzuguro n'amoko aya moko y'abahutu n'abatutsi agomba kurangira niba ingoma ya cyami itakiriho nta muhutu ugikubitwa ku kibuno cyangwa se ngo umuja aheke ajye kuvomera umuntu amwasiriza inkwi naza ndakubitwe twarabiciye dushyiraho repubulika niba Kagame ari umugabo nagarura ubwami avuye ati ubwami bw'abanyiginya bwavuyeho ubu haje ubw'abega n'ibyo akomeza ducure bufuni nk'ibyo mwene wabo Kabare yakoze ku Rucunju n'abandi babakomokaho ibintu bimaze kurambirana igihugu ni icyacu twese abanyarwanda ntabwo igihugu ari cy'umuntu umwe waje afite imvugo ya kigande akumva ko double nationality afite imuhesha uburenganzira bwo kuducura bufuni uko yishakiye arica abatutsi ubu ngubu yageze mu batutsi bamushyigikiye mugani wa Rugamba ataripfira aririmba ngo umuti w'ubutindi ni ukwanga guhemuka ntabwo uwo muti Kagame azawumva abahemu barujugiro barabungabunga hirya baje bashaka kugira ngo bubake igihugu none basigaye bigira ibugande kucyubaka abitwa ba Miko n'abantu twaganiraga Miko yafashije FPR yashatse gushyiraho isosiyete ya telefone Kagame niwe wabizaze twari mu nama ya guverinoma urumva uwo ngo yapfuye akiyanga no kuza guhambwa mu Rwanda Rwigara ejo bundi ntaho bamuvanye mu modoka ngo bajye kumuvuza bategeka kumuniga abana be n'umugore bari umuntu yahoze ariko murabona tujyaye umuntu dukomeze ngo tumwemere ngo yaje gukiza abatutsi abo batutsi niba bumva barakijwe na Kagame kugira ngo akomeze akanyage abatutsi bari mu Rwanda n'abahutu bateje agaciro avuye ko n'abahutu bapfuye bishwe nawe ntabwo iyo ngoma ntidushobora kuyemera reka ngo urugero ndangiriza aha ngaha kuri ibyo bya jenoside niba mukurikira amateka muzi byabereye Srebrenica urahazi iyi gihugu cyo muri Bosnia aho hategekwa na Milosevic murakizi hapfuye abayisilamu 6,000 bavuga ko bishwe na n'ungo Milosevic yarafashwe arafungwa yahoze ari president 6,000 byandikwa muri Loni kwiyari jenoside aba bazungu rero nabo ni kabutindi n'abantu b'ibisambo bacyumva ko umwirabura nta gaciro afite bikamara nk'ibyo bakuze kuva mu mwaka w'1490 na babagira abaja tujya gukora iyo niyo buri ziriya za Etats-Unis ari amazu yose ubona ya Maison Blanche yandi yubatswe na biraba ku buntu nabo bakubitwa nk'uko abahutu bakubitwa gakera abaja ibyo by'ubuja byarangiye mu mwaka w'1849 ngira ngo kubera Lincoln President Lincoln abivanyeho yatabivanyeho wenda n'ubu tuba tucyandafuraye donc ni gute musulman bicwa ari 6,000 l'ONU ikemera ko ari jenoside ikibeho Kagame akahuka mu bantu yatanze itegeko ko babica barabisha umubare wemejwe officiellement ngo ni 8,000 wabaza abasirikare bari bahari muri Australia bati birarenga ni nka 20 ni jenoside se cyangwa ntabwo ari jenoside reka da abenshi baravuga ngo uwo rukokoma ngo iyo guverinoma yarayi mu nibyo koko ariko ngewe bari banyereje muri Denmark ntabwo byabaye mbari Bizimungu Inyumba sinzi n'abandi abantu bantelefoniye ngo nirinde kuvugana n'abanyamakuru ngo kubera ko muri iryo kambi ngo hajemwo ngo abasirikare bavuye muri Kongo ngo bafite ngo n'ibitwaro bikomeye cyane ngo n'icyatumye babahuta ngo rero byumva ko ari self defense kandi ko nanjye niko navuze ndi hano nari hano mu Bubiligi ntabwo ngiye ibintu n'ibindi naje kubimenya ariko ngezeyo Bizimungu atubwira ngo ni tujye gukorera inama ya guverinoma ikibeho inama ya guverinoma
nagiye nikoreye imizigo y'amadosiye ngize yo nsanga ntabwo ari inama nsanga n'abadiplomate bateranye kuko ubu nari ndayenje narayenje nako mvuye muri Denmark mva muri Denmark nanyuze hano hanyuma none reka mubwire iyo nama nta nama yabaye president afata ijambo ati turagira ngo ibyo abanyamakuru bandika tubivuguruze ni ukujya gucukura baragiye baracukura sinabigiyemo ngira sinashobora nabwo byo gucukura twabigiyemo twagiye kureba abaturage abari basigaye dushaka kubahoza bari batumaze no kubisubiramo ko mbivuga kenshi iryo juri yo mukecuru sinzariyibagirwa ngo mwaratwirukanye mutuvana ibyumba ngo none mutugejeje ku mupaka w'u Burundi niko yavuze ngo muzatwica ntimuzatumara niko yavuze umukecuru urumva baragenda baracukura haza witwa Gasana yari abishyushyemo cyane na president Bizimungu ngo babonye ngo abantu 331 Gasana Anastase Gasana Anastase ngo babonye 331 ngo ntabwo ari bya bihumbi rero ngo abantu bavuga ariko biratangaje bose aho ngo tagizagiye kubajugunya ninde mu mashyamba mu migezi gutwika kugira gute twebwe rero abazungu barahagurutse reka sinakubeshya tujya muri parlement ngo niho duteraniye baradiscuta ngo rwose ngo bya bintu ngo Kagame ngo niwe ngo uzaca ngo urubanza ngo agahana abantu babikoze unyumvire genocide yabaye Srebrenica kubera ko ari abazungu genocide iba mu Rwanda ikibeho kubera ko abirabura ntayo bayihariye umwirabura wabishe abaruzabi ariko ibintu uzabona tuzabigenza dute koko ibintu by'agasuzuguro no kuzana ikintu kimeze nka apartheid mu bantu bapfuye je sinshobora kucyemera Kagame niba ari umugabo niyemera ibyaha yakoze tubimubareremo ajyana n'imitungo ye n'amafaranga ye dore ko amaze kuyagwiza aje kwiberaho muri Amerika hamwe n'ayo macuti ye ba Bill Clinton n'abari nkabo ariko areke gufata abantu b'icucu ibyabaye turiho reka rero nagize kuri iki abajya mu cyunamo nabababaye kubera babo bapfuye Kagame avuga ko nta Bahutu bapfuye yewe nzi ko bapfuye igihe bazashyiraho umunsi wabo cyangwa se twebwe tukawushyiraho nanjye nzajya mu cyunamo amagambo yanjye nayo mutubwiye yuko bajya kurasa impunzi z'ikibeho mwebwe ntabwo mwari mu Rwanda mwari mwaragiye mu butumwa hanze ariko kandi muri hanze ni mwebwe mwabwiye abanyamakuru yuko abo b'ikibeho bishwe n'abantu birwanagaho ndabivuze ariko byo kandi nakubwiye impamvu ndabivuze abantu gese nari mpari kugira ngo uze rero iyo projet yo kwica abantu sinagiye sinyizi urumva undi twari twajyanye no bitwa Bigosora nako bihozagara urumva we amagambo yavuze sinzi yasobanuye uko nawe bamaye interview ngewe ntabwo nari kumwe nawe icyo gihe hano mu bubiri twari mu bubiri twene tuvuye Denmark tuje gufata indege yewe rero ibyo Bizimungu yambwiye nibyo inyumba yambwiye inyumba cyane niwe wese sistaga rwose avuga ko abo bantu hajemo abantu b'abakomando muri iyo kambi none abasirikare bagahurura ngo baje gukora self defense jewe n'ubye ngibyo navuze rega ibyo navuze sinyambeshye iyo twagira mu ibyo navuze n'ibyo nsubiramo niba abo Bahutu bumva ko ngo jewe ngo navuze ngo ni self defense ngo ni abantu nibapfe sinabivuga nta kintu gifite amaraso nanica kugeza ubu ngubu kuri iyi myaka mfite ntabwo rero nabivuga sinabona abantu bapfa ariko se sigiye ibintu bivuga Kizito uramuzi uyu musore ufunze indirimbo yo warayumvise ntabwo dushobora kubana muri politike ya Kagame izana apartheid mu bapfu ntabwo nyuzayibamo urumva niyibwirize kuko ararambiwe ararigira abantu Kameme aratsinda abantu mu mahoteli aratsinda abantu mu modoka aratsinda abantu hehe aragiye muri za commune hari abahabyarimana bahoze batuye ngo zarasa abantu kumanywa y'ihangu nkaho bavuze bati no ahubwo bagakoma mu mashyi ariko menya ko gutegeka bagutari ibintu byoroshye ngira ngo nibyo Kagame yabonye ibintu rero bigomba guhinduka jewe niba tudahinduye umuco
wo kumva tuko turabanyarwanda. Hakaba n'indobanure z'abatutsi zirirwa zirimba ko bo ngo bapfushije bonyine, basigaye bajya no ku mihanda bakabakubita inshi ngo mwabigoryi mu by'ibitera hamwe. Ibintu birakomeye. Ariko uriya we akicara mu ngoro ye y'urugwiro akumva ko ibintu byarangiye. Nateye imikindo, amatara arashashagira. Biriya iyo biga development, biriya byita modernisation, nta naho bihuriye na development. Ntabwo wagira development ngo abantu barwara amavunja, barwara ibinyoro, bume bahagaze barabuza amazi ayunguruye yo kunywa. Nuko wabona byabaye bigucikanya amavunja yateye kiri abantu bicwa n'inzara, ugahamagaza ba ministre ngo byabaye muri wese wari ubahindisha imishitsi, dore ko nabo bamubonye ugira ngo na Yesu Kristo abantu baramubonaga bakavuga. Ni igitangaza, biratangaje. Ejo ni muhaje noneho iyo ngo abibanze bo bagira ngo ni intama ziraho, ngo hari abantu ngo bavuga ngo baranyanga kubera ibyo mvuga, ngo nunyanga ngo bazajya bakoreza insyo sinzi uko zabayike. Ibintu birakomeye. Ariko ni murebe rero cyane cyane abakiri bato je bunini ngira, ntabwo umuntu umwe ashobora kuza mu gihugu ngo atwice, ashyiraho amategeko yo bagomba kujya bajya mu cyunamo cy'abandi bapfuye, twe twarapfushije nibibi. Iyo mvugo si yanjye, uwayivuzanye muri prison. Mwera barakora za politika, amashyaka hirya birirwa bamilitupe byabaye nk'uburo. Umuntu arakabuka atishizeho ishyaka, undi agakabuka atishizeho ahubwo niba ari impuzamashyaka. Bigiye gutuma mbiva mu frashoma rwose, kuko nabonye ari nko guteta. Abo nibazi niba ari abagabo, dore ko noneho pasiporo ngo viza basigaye bazitangira i Kanombe. Nibaze dutahe dukore politiki mu gihugu, nibaze dutahe turaswe tubibitambo. Urumva? Nibaze ntabwo dushobora kubwira abanyarwanda bari hariya mu gihugu ngo nimukore mutya twibereye hano. Koko 2003 nagiye no kuvuga 2003 nari nzi ko natsindwa ngomba kuguma mu gihugu cyane. Ntibyashobotse, narahizwe sinongera kubisubiramo. Impapuro bajugunye wanyize ukuntu mfatanize n'abicanye n'iki binini, nagomba gufungwa imyaka 15. Ibyabaye rero Imana yaranyije. Ejo bundi muri 2014 abantu baraje kunyica, igihe sinzi igihe nzapfira. Urumva? Ariko rero aho uzapfa ndimbwa nzapfa ndumva ubwizwe. Ntabwo numva ko igihugu aho kigeze ahangaha abantu bose barataka, abahutu bararira, abatutsi bakarira, wowe umuntu akaza we yigira ikindi ko n'ibyo by'urupfu rwa Rwigara nimukanabingwe. Kuko numva nanjye hari ahantu bingora ngo umwana we ngo yaravuze ngo kandi ngo twarafashije. Nibyo bafite we impamvu bamufashaga, si bo bonyine, nabakaje kuko baramufashije, nabandi baramufashije, nabo bajugiye baramufashije, n'abandi wenda tutazi baramufashije, mama jambere baramufashije. Ngo yitayeho ninde wabuzi yaba yaritaye muri abo batutsi bose. Umuntu yaje yifite ibitekerezo bya kigande, yambaye uniforme y'abasirikare ba Uganda. Reka rero turekira aho ngaho kuko je nakubwiye position yanjye, ibindi n'amagambo niba nangunga muzayacagagure. Reka turekira kuri iki kibazo. Ariko ntabwo turekera kuko hari bivuze mu kanya ko mu 2003 wagiye mu Rwanda ujya kwiyamamaza. Nibyo ko bari bagiye kukwica ariko bararusimbutse. Ariko kandi hagomba kuba ari abantu bafunzwe mu mwanya wawe, abo mwakoranye mu Rwanda. Wabuza amakuru yabo? Uragira mu nyamenye neza, nayamenye uko mpari nkajya kubasura, nayamenye uko banyandikira. Icyo nzi nuko abantu benshi babaye bakurikiranwe, bamwe bahungira muri za commune z'i Burundi, muri za Cibitoke, abandi baranabica. Jewe ntabwo ibyanjye ntabwo ari amabanga. Narajuriye urubanza rwanjye banga kurwakira muri Cour Supreme, nshaka kuburana iby'amatora, ariko ntabwo byari kumvikana ko mburana iby'amatora kandi umukuru w'igihugu we yararangije guca urubanza. Yaza ngo arashaka demokarasi y'ikinyoma. Ese kuki atantumiye igihe ajya kurahira? Niba ashaka demokarasi, ahubwo ko yavuze ngo abatoye twagira mu mwungura abantu ngo bafite imitima imeze nk'ibikapu irimo imyanda. Abwira wa prefe ibikapu birimo imyanda uzuri ari byo imitima yabo ngo niko imeze. Uriya muntu sinzi franchement
hari ibibazo bikomeye cyane. Ibi byo komeza kumutinya ni ari jewe niba muruza nje mu Rwanda anyice ariko mvugiye ntarukwimye inde na umvora urupapuro rw'inzira ze ntibarunyimye ariko murasetse cyane. Nigeze guhinda ngo ndajyana n'umuntu wo muri mwishakari rya PDP yabuzuze uko byagenze abantu barandireka kugeza ku munota wa nyuma niho namenye ko ntakigiye mu ndege urumva kigiye nari ndi ku kibuga cy'indege ndabyibuka nibyo rero ubwo buke babajije Kagame muri Jeune Afrique ngo niba baramwimye visa se niba ngo baramwimye passport ngo ntafite ngo passport y'imbirigi nayo baze kwishyiramo visa niba ari visa bivora reka turekera aho ngaho kuko iyo bintu byo gutegeka igihugu mu mayeri tugeze aha ngaha ntibizashoboka. Kagame agomba guhindura imitegekere rwose nongera bisubiremo nta butegetsi bwa cyami dushaka muri kiriya gihugu. Ibyo kuniga abantu ku manywa kubambura ibyabo reka ngapfe kuri iki kibazo niko baravuga ko ngo uwitwa Rwigara ngo ntiyishyuye imisoro yangwa ari miliyari zingahe. Utishyuye imisoro se umusenyera hoteli niko amategeko avuga. Utishyuye imisoro uramuniga. Utishyuye imisoro ufunga umugore we. Utishyuye imisoro ufunga abana be. Utishyuye imisoro uteza cyamuna n'ibyo yagezeho byose. Naye amategeko y'umwaka. Ariko tukiri kuri ikibazo cy'uyu watubajije iby'icyunamo mukanya avugaga yuko ibyo uvuga ubwira abakiri bato. Ariko ubu ngubu abo bakiri bato harimo abaziritswe n'itegeko ryagiyeho ry'ingengabitekerezo ya jenoside. Ririho rivuga ngo iki niburize ingengabitekerezo ya jenoside ngo nimeze itese ndagira mu magambo cy'ikundi. Hari itegeko rihana abafite ingengabitekerezo ya jenoside ndetse mu minsi ishize hari Dr. Jean Damascene uyobora ikigo kirwanya nyine jenoside yabaherutse gutangaza mu nama yagiriye hano mu Bubiligi ko ubundi iryo tegeko rihana bavugaga ko rizajya rihana umuntu bumvise avuga apfobya kandi ahakana jenoside mu ruhame. Ni kuvuga jenoside yakorewe abatutsi jenoside yakorewe abatutsi. Nyina navuze ko bazana iyo tegeko ari Ababiligi n'umashaka gufungwa yewe fashion nzabura ndi muri prison semi bapfa kutanyica ntabwo nzabura narafuye. Ibintu nabigiyemo nagiye muri politique biriya bintu ko byakozwe ndabizi ubwicanyi bwikonze ndabuzi n'ubwicanyi bwabo bahutu binyara hamwe ndabuzi. Ntabwo rero umuntu azavuga ubwani ngo azashyiraho amategeko tumwemerere. Ariko ikibabaje ubu nuko bavuga ko ubundi bateganyaga ko uwo ngo yitwa ndi ngo utanga amategeko bavugaga yuko mu itegeko ko ngo rivuga yuko n'umuhutu n'umututsi wo ngo ntabwo bizi uvuze neza bagira umuntu umvu wari we nategeka ikigo kishinzwe kureba abapfobya n'abahakana jenoside. Ubwo rero ngo itegeko rizajyaho mu minsi iri imbere nk'uko yango yabisobanuye nuko ubundi umuntu bamuhaniraga ko bumvise abivuga mu ruhame ariko ubu ngo ibyo bazabivanaho kuko ngo basigaye babona n'abana ngo iyo barimo gukina mu kibuga abana ngo basa n'abavuye iwabo bazanye iyo ngengabitekerezo ngo basa n'abavuye iwabo cyangwa bavuye iwabo basa n'abavuye mu ngo bazanye ingengabitekerezo ya jenoside. Nkagira ngo rero icyo ni ikibazo kigomba kuba gikomeye kuko hari n'abavuga ko ariyo karinga nshya yaje mu Banyarwanda ku buryo urwo rubyiruko usaba unabwira kuba rwagira icyo rukora rufite urwo rusyo ruri ku bitugu. Babahekejeje inyonjo kimwe n'abandi ngo barwaye ipfunwe b'abanyacyangugu bitwa ngo bamporiki biruga basibya ba nyina ko umunyabamugana n'abahutu turimo amoko menshi. Nyoko akubwira ibanga ukajya kuri menera hariya rero ati mwana wanjye nawe ugasubira ngo umwana wanjye ngo na telefone avugisha kandi ngo ni ya RPF. Abantu barasaze rega iyo nyonjo bo bagomba kuyikiza urumva bagomba kuyikiza. No ntabwo giye ngomba gukora politiki imeze nk'iyo kujya muri confessionnal n'ibintu bya bidafite ireme. Politique igomba kuba active. Politique samaga politique si ntabwo igomba gukorwa n'ibihanganye cyangwa se n'ibikorwa n'abasakuzi iteka. Ariko niba politique tuvuga ko igomba kuba active nukwemera tugatanga ibitambo
igihe tutazongera gutanga ibindi bitambo bari abantu bazadutegeka kugeza igihe isi izashira. Hari no bashaka kurwana, niyo barwana bate igihango bafitanye nuko bo abo biyita abatutsi bumva bagomba kuzategeka kugeza igihe isi izashira. Arega mujye mumenya ko iriya ntambara yabaye ari intambara yo guhora. Ba data barategekaga bagomba kushuzwa icyubahiro, n'ibyo abahutu bagasubira ku kabo. Ibyo bintu ni ibintu bikomeye cyane. Ariko none rero abana ngo bafite ingengabitekerezo. Ingengabitekerezo kuvuga ko jewe muha abatutsi avantage, napfushije abanye ni sinshobora kubaririra, nabihakana ngo ni imfungwe kuko ndasoni. Aba bantu ari uwo Nkusi, yitwa Nkusi, yitwa Damascene. Damascene ni Libre Bizimana. Bizimana. Dr. Jean Damascene Bizimana. Ariko ni igitangaza. Wama ngumure nawe. Rwose ariko tugahurira mu ruhame. Nkumva ko asobanura amagambo ngayo ngayo. Ariko abantu bishyiraho baswika igihugu ari cyacu. Bazi ko iki gihugu ari cy'Abanyarwanda, atari cy'agatsiko k'abatutsi b'indobanure bashaka gufata abahutu nk'ibigoryi. Ariko ibyo uvuga ni ukubivuga, ariko siko bimeze ahari. Ntabwo ariko bimeze. Bimeze bite? Kuko hari Abanyarwanda benshi bari hanze batari muri icyo gihugu, hari n'abakirimo ariko batanakirimo. Abo nyine mwahoze mvuga barwaye amavunja, abo bararana n'ihene n'amatungo magufi, bugacya mu gitondo babasohora babafungira ngo ntibagaruke muri ayo mazu. Ubivuga ngo siko bimeze no kuvuga iki? Amategeko ntabwo ari bo bayakurikiza. Uravuga uti ni itegeko ryerekeranye n'ingengabitekerezo nk'uko byavuzwe n'uwo mugabo ngo waje nanga. Urumva ikibazo rero umbaza, ese iryo tegeko rigomba kubahirizwa? Jewe ni no categorique. Ntabwo abantu bagomba kubahiriza itegeko ngo ry'ingengabitekerezo kuko ngo ari abantu bashaka kurimbura abatutsi. Abarimbura abatutsi se niba ngubu abatutsi ubarimbura ari Kagame, ntibaze bamufunge. Ariko umubare ibintu yewe simbizi. Ntabwo twebwe turi muri politiki yo gusetsa cyangwa se gushinyagura. Turi Abanyarwanda. Point. Abatutsi bashaka kwigira nk'Abayahudi, ngira ngo u Rwanda tuzarugabana. Rwose Abapalestiniye tujye ukwacu n'Abayahudi bajye ukwabo. Ngira ngo nibyo byiza. Ntabwo ayo mbere amategeko bameze nk'Abayahudi ntitushobora kwemera mu gihugu cyacu. Abantu batugize abaja siècle nyinshi cyane. Abo batugira abaja kandi twarashyingiranye. None ngo dukomeze muri urwo rucuburo rwa idéologie, ngo génocide, ngo iki tout ça. Nous sommes un peuple rwandais. Ibintu by'abahutu n'abatutsi byarangijwe n'ingama ya cyami, birangizwa na Kija, birangizwa n'uburetwa n'isuru. Yeno kubibona. Abakomeza kubigenderaho barashaka ibindi. Abana bagomba kwicamwo umunyarwanda mushya. Byo kuvuga ngo n'uburanga. Ubonye politiki ishingira ku buranga wowe. Unazize uko nasaga. Abana bakurwanye nayo bazize uko basaga bate. Ndaguha urugero. Kagame naramunye yararize ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2013. Niba ngo ari mu nama y'imbuto sinzi ko bi. Ni aricyo gihe avuga ko ashobora kwica Kikwete. Ngo yamwica ntasobanukirwa. Ariko aba perezida barimo amoko menshi. Uriya we ni Kabutindi ngubuze ukuri. Nakwica undi mu perezida ntasobanukirwa. Kubera ko yavuze ko agomba kumvikana n'abahutu muri Kongo. Ibyo gusa kabizira. Nuko aratangira yazana histoire mu ntabwo ngo yarazi ko mushikiwe ngo bamukuruye ngo izuru. Ngo bagenda bumva ko hari mwe gufu. Izuru se ritagira gufa n'iri ahubwo. Urumva bimubabaje cyane kugeza n'igihe avugira ngo kandi ngo we n'umuhererezi ubona rwose ufite agahinda. Ibyo bintu byabaye nyira muri 1972 cyangwa na gatatu bimwe byo mu mashuri ku Karubanda. Uretse ko bakururaga iryo zuru mbazi sinshaka kubavuga. Kandi babaye n'amacuti ye. Ibyo ari byo byose hari umwana wa mukuru wanjye witwaga Rwakayiro. Yigaga muri collège Saint Joseph ikabwaye. Na iryo zuru bararikuruye. Ngera rifite kandi rirebe. Bararikuruye. We ntibadarikuruye gusa bamurukanye no mu ishuri. Ejo bundi muri 1994 bamwisha ari ingaragu bamwiciye yarakiri ingaragu bamwiciye hariya ku Kicukiro.
njye rero simfite uruvugiro munanye ngo njye kurira muri 1973 mushiki wa Kagame muzamubaza yazaga kwenda iki mu Rwanda kuva ngo bari barabirukanye kuva kera kuki we ngo nawe yazaga kwa Gicana ntiyabihakana bivuze kenshi kuki atagumye mu Rwanda hari ubigeze mwirukana ibintu by'amayiri gusa ibyo rero byo kuvuga ko abandi barizwa nuko bene babo babakuriye amazuru twebwe turarizwa nuko barishwa gashinyago urumva ngaba rero ngira mu bintu bigiye bijya mu mukunyira kumbaza ibibazo nk'ibi kuko murabimbaza natekereza iby'abanyarwanda barimo mwumva gahinda karanyishe umuntu wo kugira ngo aburure no kwirirwa c'imigani hamagara abaminisitiri ngo bajye guhandura amavunja abandi bajye kuvura ibinyoro abandi bajye gukiza bwaki yateye mu bintu tutazi abandi iby'amasambu abana b'abatware baraza bakajya ku misozi ngo niko bashaka muri mutuvire mu basambu badata babuze batwara ibyo bintu mwarabibonye byabaye iriya muri Nyaruguru umukecuru arira ati giye ufite imyaka 80 umugabo wanjye aha niho basogokuru baturaza ngo ariko ngo yaje gutwara kandi avuye iba ngo ari sinzi ikindi gihugu yaravuye maje kubasushefa ngo ibi murabona tuzabikomeza se ntabwo bizashoboka ubu Kagame nareba uko ategeka igihugu bishingiye ku nkingi imwe inkingi y'umunyarwanda yo gukomeza gukurura ibintu by'abahutu n'abatutsi baza kurikipira gufata ibyabo batakaje bahunga muri za 59 n'abahunze 61 ntawo birukanye badashaka gutegekwa n'abahutu none ubwo rero bafashe ubutegetsi barasubirana ibintu byose ubutegetsi amasambu abantu turiyo tujya mu gihugu cyacu twebwe abanyarwanda hari byinshi jewe nuko ntamenya kubisobanura neza kuko arubumvuga nkibagira uko mbwira abantu bari hano muri studio ukayira ngo ni Nyamirambo muri meeting nuko mbabarira cyane nuko nguko nteye mavuga yumviye ku mutima nta rwango nigeze ngira muri roho yanjye ariko abantu bagira ngo igihugu bagiciyemo kabiri hari abagomba kwibuka babo n'abandi batagomba kubibuka ariko biratangaje cyane sinzi uko ushobora kujya muri Kongo nkica abantu Kibeho nkica abantu Ibyumba na Ruhengeri bakabyerekana bahunga ngavuga ko ndi umwere ko tugomba guhiga abahutu nk'ahantu bishimiye abantu bagiye muri za prison tureba ndi muri guverinoma igitaramo guverinoma yari ifite nako prison yaho ngira ngo yari ifite capacity y'abantu ni entre 200 na 400 ngira ngo bukiye hajya muri ibihumbi hafi 12 abantu babora mano abandi bakajya baza kubayura bajya kubica abantu bica ngo bakaza baje kuntakambira ngo bajyanye amakamyo 6 kujya kubicira abantu ngo muri Nyungwe ariko ni igitangaza umuntu akakomeza kwikaraga gutyo avuga ko we nta cyaha yakoze koko nibi bakora byavuga byo kwabarwigara reka da ubona ari nta kintu cyabaye bamaze batese byagwigara ngo ngo bibisingo na ya Abafaransa ngo RFI ngo nizabaho ibisubizo koko reka nikira baca umugani munyarwanda ngo kuyavuga siko kuyamara Rwanda ngobyi yaduhetse reka tukuririmbe tukuratira batakuzi